umva ngo natukubwire. Ngo natukubwire gato wa mugabo. Natukubaze gato. Bit. Ni ukuvuga ngiye maze icyumweru kirenga iminsi ibiri. Ndimo ndashakisha inzoka. Inzoka bro. Inzoka hari ikindi ni ibintu byanjye. Nose urumva naje kuyihiga ngaha ntayikoraho naka ni karumuna kanjye. Ni ukuvuga ngo ndayihamagara ikaza ariko muri iyi minsi sinzi icyabaye. Nta birenze. Dore bikanje ngo umutima bikambabazana n'iyi saha. Ndashaka kwica kana bita papa cyangwa. Amaze icyumweru mu ishyamba, situzi ikintu ariko reka turebe. Mbona asa n'ufite ikintu ari kumisha ntabwo wabimbwiye neza. Watubwiye ngo ni ingoni n'umuhanzi w'intambwe sinzi. Ese yaje nta mumureba byagenze gute? Yes, biri sese ndumva wagira ngo ntarike. Yes, bantu rero muri kukurikirana ibya mu Mare TV ndizera ubu ngubu tugiye kugera ahantu hari uwo musore batubwiye umaze icyumweru mu ishyamba. Amaze icyumweru mu ishyamba. Batubwiye ibintu biteye ubwoba dushaka kubanza kujya imbere yuko tubibabwira ibintu byamuzanye hano turagira ngo tubimubaze nawe ahari live kugira ngo twumve nimba ari byo abyemera ko ari byo byamuzanye ahangaha. Yes, nta kindi rero komeza ubane natwe stay in touch then tugende turebe uwo muntu. Uri kwashaka iki buriya aho ngaho cyangwa ari ikintu wataye? Eh? Ako hano ni nyabagendwa ariko batubwiye ko abantu bagenda nta kibazo n'umusozi. Ariko eh? None se uri gushakamo iki aho ngaho? Twegere hano hirya tubwire. Ntabwo tuganiriza se? Tuvugishaho gato ariko tukumva. Umazemo icyumweru hano bise nari ubwishonje. Urimo kumbaza ibibazo byinshi ariko. Njyewe ndi umunyamakuru nk'uko ubibona. Bari bambwiye ko hano hari umuntu uhamaze igihe, uhamaze iminsi, bya byose numvaga ko ari umuntu ubabaye. Niyo mpamvu nifuje kugira ngo byibuze nze nkugere imbere nawe byibuze mbe nakubaza numve ikibazo cyakuzanye cyatumye ndumara nk'iminsi ura wahamaze. Nibyo se ubundi koko ahantu uhamaze icyumweru muri iryo shyamba? Icyumweru maze icyumweru kinarenga. Nose urashaka ko tuganira ku kibundi? Njyewe maze icyumweru kirenga ahanga ndi mu bikorwa byanjye nta kintu na kimwe bikurebaho. None se ubu ibikorwa urumva atubwiye ko amaze icyumweru hano ari mu bikorwa bye?
ibikorwa gute gute muri nyine we dusobanure muri make yawe nda nk'ibikorwa maze nukuvuga ngiye maze icyumweru kirenga iminsi ibiri ndimo ndashakisha inzoka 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 bro inzoka hari ikindi ewana okay ngiye yo kubwanye ndasetse ariko nago nsetse kubera ko numva bisekeje bro man abantu muri kudeba byose hoya ngiye ngize ubwo inzoka none si inzoka wayibona narayibuze usubonye inzoka wayikoraho ubundi ubusanzwe ni ibintu byanjye none se urumva naje kuyihiga ngaha ntayikoraho naka ni karumuna kanjye ni ukuvuga ngo ndayihamagara ikaza ariko muri iyi minsi sinzi icyabaye nta birenze none se nimba atari ibanga buriye utuganirije mu muri makeya iyo nzoka wari uje gushaka inaha hano umusozi ni gutya iyo nzoka niyo kugira ngo uyimaze iki mwana wumva ukuntu ibintu bimeze njyewe nabonye ibintu byinshi naciye muri byinshi naje kwiyongoza ndavuga nti ndagana umupfumu umupfumu rero namugannyeho arimo ndimo ndagenda mubwira ibyambayeho nawe nuko arambwira ati kugira ngo ubone ibyo ushaka cyangwa se icyo ukeneye ugomba gushaka inzoka ubu ngubu uburi gushaka inzoka yo gushyira umupfumu none se kugira ngo wenda bigiraho ngaho umupfumu wowe wamushakaga hiki buriya ni nk'icyo wari ugiye kumusaba mani ni story ndende guhera kera namwe ndi umuraperi na n'ubu ngubu ndi umuraperi ikintu cyatumye njya ku mupfumu njya kumusaba ikintu njye nshaka nagiye ahantu ngarutse nsanga abana banyibye amazina baragenda bubukira ku mazina yanjye ibyo rero bikanshengura umutima bikambabazana n'isa ndashaka kwica kana bita papa cyangwa ibintu bibaye ibindi rero ibyari twari tuje mu ishyamba tuzi ko tuje kureba umuntu ufite ikibazo runaka ariko ndumva nyine ibibazo bibaye ibindi ndumva uno musore ari muzima ariko ntago tuzi ibyo byose ahantu bihurira biza guhurira no kugira ngo bigere n'aho bigeraho wiyumva ko wenda ashaka nawe kurangiza izina rya papa cyangwa n'iryabande okay ntago tubizi abakunzi b'ibyamama TV rero utarakora subscribe nayikore none nawe dukomezanye nta kindi twakubwira bro noneho ngewe reka kugira ngo wenda dutangire inkuru yawe kuko ndabona wemeye ko tuganira none aka kanya kugira ngo inkuru yawe tuyinjiremo neza kugira ngo dutangire wenda wibwira abantu bakurikiranye ibyamama TV tangire ubivuga uri muntu ki wowe kubera iki natunagusanze ahangaha muri rusange ariko ubanze univuga ya nge ndi umuraperi ndi banyita Aki de Genesis nkaba ndi umuraperi kuva kera abantu baranzi ubutanzi ubwo nta gahunda aragira niko nabyita nimugire ngo mbabwiye nabi mwa bantu mwe abakurikirana ibyamamare TV mbanje kubiyegisiyuzaho ndi muzima ndi mutaraga ndatekereza ntekereza kabiri sintekereza rimwe ibyo byo mubanze mubimenye icyatumye ngiyewe mari cyumweru n'iminsi ibiri mu ishyamba nunzwe n'ibyatsi n'inurusu impamvu inganururo muri make abana baranyinjiriye banyinjira mu buzima biga ku gikorwa cyanjye biga ku izina ryanjye niremeye niyubakiye baravuga ati ibi bintu ntago bibaho umuhungu baramutsindiye agiye gukora uburoko kuba agiye gukora uburoko ntago azagaruka vuba cyangwa agiye gupfira yo niko byita bahita bubakira ku izina ryanjye aribwo na n'iyi saha abana bari kurya umufungo njyewe nicaye ndibaza nti kubera iki njyewe ndi gusigara inyuma naraje imbere barubakiye ku izina ryanjye ngo mbibone nceceke niko gutera intambwe rero ngana umupfumu ahita ambwira ati wowe nta kindi ugomba gukora nzanira inzoka y'umukara tsiriri izindi nagiye nzibona pe tukanarara nazikaza zikanganiriza tukagira ibiki ariko iyo umukara narayibuze na n'iyi saha hari abana mfite kuri lisiti ikintu nshaka ngiye ndashaka muzamuze nabo umwe kuri umwe mwibariza impamvu yubakira ku izina yaraciye mu ishuri yarebye muri Yes, Genesis. Ntago nguciye mu ijambo ariko noneho ndagira ngo byibuze nifuje kuko numvishe mu nkuru yawe utubwiye numvishe harimo ibintu bisamo nk'ibiremereye
Uriya murayikurikiranye neza ndumva imeze nk'iremereyemo cyane ukuntu. Hari ukuntu uvuze ngo umuntu waragiye ngo ibintu byo kuba wagenda ugafunga ukabura ukagaruka ugasanga barakwibye, byagenze gute? Ni iki cyagiye gishobora kuba cyaratumye wenda ugenda ukabura ukaba wafungwa gutyo nyuma yo gufungwa kugira ngo uze kugaruka, ubundi uhere kuri icyo ngicyo uzamuke, ubundi ugere no kuri iyo nzira ubone ukomerezeho utubwira uburyo waje usanga izina ryawe bararitwaye nabo baritwaye ni bande. Bro nibukije ibintu bya kera, ungaruye muri yasi ya kera nari ndimo. Bro nagize story ndende na n'ubu ngubu ndacyayifite, na n'ubu ngubu ndacyabona ubuzima bukagenda buhinduka, ariko kugeza amagingo aya ngaha mwana ngiye hari ukuntu unyibutse ibyashize nkahita ngira imoseyo bro. Nkahita ngira imoseyo kuko n'ahantu nabihera nkatekereza kuba nabivuga nkavuga si ibi bintu, ariko iyo ushaka gukira indwara urayirata. Njye naciye mu buzima bubi, niyo nanjye no kubivuga gutya mpita ngira imoseyo nkatangira kuvuga gake, kuko ni ibintu nyine njyewe ntajya nibagirwa mu ntekerezo zanjye no mu buzima bwanjye, mpaka nubwo najya mu nda y'isi ntabwo nshobora kubyibagirwa. Njye nahuye n'ikigare kinyigisha gukora ibidakorwa, kinjyana mu ngeso mbi zo kunywa ibiyobyabwenge. Naje kubinywa, igihe kiragera ntabwo nabivuyeho kuko njye nafashe umwanzuro nimwifatiye gutya, ahubwo naje kugira amahirwe niko nabyita. Ngiye ku ishuri ndagenda ngororwa igihe kitari mu myaka kitageze mu myaka itatu, nakoze imyaka ibiri ndi muri gereza. Ndagaruka, mu kugaruka naje nsanga hari abantu b'abantu nyine murabizi, hari abubakira ku mazina y'abandi. Tugarutse inyuma gato tugera ngaho, ubwo baba baratubwiye ati ibyo mufite byose hasi tayari, avuga ati noneho karabaye. Nagiye kera ku busa, igihe nahereye nirukanka imihanda ngira ibiki n'ibiki. Ubwo nari maze igihe kinini naribagiye icyo bita studio, narabyibagiwe niba naribagiwe yuko ndi n'umuraperiye. Ubwo bamwe batangiye kwisaka ibyo batafite, baravuga ati umuntu wese ufite ikintu mu mufuka agishyire hariya. Njye rero nese nitambuwa ndavuga ati mbo ntago najya hejuru y'amategeko, ahubwo reka njye hasi y'amategeko, mpita nca bugufi. Ndababwira ati banyakubahwa, bantu bakuru, bayobozi mutuyobora, twanze kumva ariko nta kibazo, kuba mudufatiye mu cyuho turemera icyaha mutubabarire. Narapfukamye walayi, njye naranarize afanda aranabibona aravuga ati uyu mwana afite ikinyabupfura. Nubwo burya bajya bavuga ngo none okay, muri iyo nzu bari bamaze kubasanganamo ibiki mbere na mbere, ubundi bari basanze mufitemo ibiki n'ibiki, nyine ubwo bavuga ngo mushyire hasi, babonye hari ibiki aho ngaho, basanze nyine umukoboyi umwe bangahe kwanza, twasanze babiri, natwe twari babiri, ubu urumva babiri basaga babiri babaye bane, basanze barimo baritwika nyine ibintu by'ibirikeri amawidi. Man, natwe tuba dufatiyeho nyine kuko twari tuzanye n'akandi kantu kacu k'agapantaro, tuhita tuduteranya tuba turatangiye turatwitse koko. Inzita yuzura umwotsi na hanze muri kositara, umwotsi ukajya uca muri kositara, urabona bwa bukositara, ubwo umwotsi ukajya ucamo. Abaturage rero nibo bahuruje kuko ntabwo babyibwiye, bahise bahuruza baravuga ati kuko ubu leta yacu y'ubumwe yaje gushyiraho intuza ijambo ngenderwaho ati ijisho rya mugenzi wawe, aho mugenzi wawe atari ubuhari. Nibyo byaje kubaho ndakeka kuko ntago nta muntu wigeze uhama. Abaturage ubwabo nibo bavuze ati ariko ibintu abaturage bakoze narabishimye cyane, kuko kugeza magingo aya ngaya iyo nza kuba nyiri muri ibyo bintu sinzi ko nari kuba nyihumeka umwuka w'abazima. Ariko ndashimira Imana yatumye njyewe njya muri gereza nkagenda nkitekerezaho imyaka ibiri. Burya witekereje uri umuntu utekereza uba umaze gukuramo ibintu byinshi, ariko by'umwihariko na leta yacu y'ubumwe ni umubyeyi rwose. Dukomeza nino tubwire ukuntu byaje kugera aho ngaho, ubundi iryo zina ryawe wari ufite mbere ryari irihe, waje ugasanga hari abantu batwaye iryo zina ryawe bo nabahe? Nyine ni ukuvuga ngo hari abantu kugeza na n'ubu ngubu barimo kugenda bubakira ku mazina y'abantu, ngira ngo muranabizi.
ugasanga umuntu arebye power play cyangwa se ingufu afite mu kuba azwi mu izina afite akavuga turi ya muntu riri yazina rye yaripfushije ubusa kandi mu byukuri atararipfushije ubusa ahubwo hari ibintu byinshi ari gupanga agomba gupangira aba people agomba gushyira hanze aba people bakaba babikurikirana cyangwa babishaka umuntu agahita zakahita avuga ati umuhungu yaragose reka ngiyewe ndi byaza umusaruro ubwo mu kujya muri gereza rero nagiye muri gereza urumva imyaka ibiri ibintu biba bihindutse ari byinshi nyagarutse nsanga ngiyewe nari mfite groupe mfite groupe ari ngiye uyikuriye y'abaraperi Salimani baramamagaye Hello? Wait. Nsawa. Nimeza. Nimeza, baby. Numva. Kandi reka ndimo kiganiro n'abanyamakuru reka nze ndahita nkuvugisha. Sibyo? Sibyo narebe mana abantu banesha kayitizi kari sheri wa sheri sheri numvise uvuga ngo baby ja numukiriya subundi numukiriya wanje nyine nzi ko kubera ibyangu uriho nawe ngaho bice by'abajama nzi ko wambika abatipe gusa oya ni inkweto Churuza inkweto nacuruza n'imyenda hari igihe nyine umukiriya aza akagura akantu akaba ngombwa ko ansigiraga contact nanjye nka ma contact akajya mbwira ati ndashaka akantu kanaka buriya yashakaga ngo njye kumwambika ariko ibyo ntago ari byo turimo noneho ubwo abapeti niko guhita bavuga ati iri zina reka turikoreshe akazi njyewe mfite groupe y'abapeti batatu the X Nation sibyo iryo zina nari iyo groupe twayishinze umwaka wa 2009 urumva ni zamani haciyeho imyaka ingahe 11 ubwo 2009 turakora dukora uburirimbo we muri X Nation witwaga Mundi icyo gihe banyitaga The Vibe baranzi urayumva arahita bimenya arahita amenya uwo ari we banyita The Vibe undi bamwita undi mupeti bamwita Rich Biz undi bamwita Richmond warahari ariko Rich Biz ubu tuvugana yibereye estate ni umwana nyine yigiriye mu gasoni ni umwana wo mu gasoni ni umwana wo mu biryo ni wo mu ngagari baragafashe baragaze baragagishije nyine noneho ariko peti ntago yigeze anyereka ko ari ingona mwana ntago yigeze anyereka ko ari ingona izurusha amenyo ariko iyo dage yindi ngo ni miki miri iyo dage rwose ngiye tunahuye nanjye nanayiyereka ubwo ndagaruka nsanga mu kuvisheni nga naje nsanga nyine rya zina ryanjye X Nation hari abantu bari kurikoresha none uri no gutraininga birambabaza kugeza n'isaha ari cyo kintu cyatumye nza muri iri shyamba kuza guhiga uwo muzigo iyo nzoka y'umukara kandi muragenda munansige hano maze kumenya abo ngabo bagutwariye izina washije kumenya abari bo bakoresha iryo zina X Nation yeah of course narabamenye ni bande bo bari muri industry rwose barimo barakora ikofi bari kurya ifungo ku izina ryanjye ahubwo njyewe mbanze mbabwire bantu banjye bantu bakuru bantu mundeba bantu mukurikirana ibikorwa bya ibyamamare TV mumenye ko umunsi nahuye n'umwe muri abo bantu hazacu wambaye nabaha muri make abantu bose bafite uruhare muri izina X Nation bose bararye bari ne n'ikimenyimenyi nzanabumvisha nzye nzabaha indirimbo njyewe nakoze 2010 iyo group imaze umwaka ishinzwe tuvugamo introduction
za the X Nation burese avuga amazina ye ariko nyuma atugahita tuvuga nta muntu waririmbaga igitero muri abo bapeti banje atavuzemo X Nation nge nitegeko nge na yinarabihereye mbabwira ati itegeko ni X Nation to present izina ryacu turyamamaze aho kugiranga amazina yacu tweba yamenye imbere yuko X Nation itsinda ryacu rimenyekana izina ryawe ribanze rije ku ruhande rizaba riza nyuma ariko crew nyirizina abariyo uvuga ahanini waba uri mu mbaga y'abantu waba uri muri stu waba ugiye gukora indirimbo yawe solo yawe wenyine uvugemo X Nation ariko ngo wari warishyizeho na tatuwaje ya yiryo zina rya X Nation imaranye igihe kingana gute uracyafite ni nose aba yaragiye he tatuwaje ubutuvugana iyo yiteye abariyo mu maraso iri mu maraso nyine iba yaragiye motayari kereka mfuye nubwo wazana ipasi bakayinkira nubira hari nushaka umbwire nyikwereka ya twereka kugira ngo nyine yereka yewe nababone ko babona amabara wenda bakoze sinzi uwanga amazi mwe abambwe habona dobe aba bro iyi mna iyi tatuwaje abone amazi mwaka ingahe bro tipe yararivunikiye yararivunikiye urabona amazi mwaka ingahe je mubanze mumbwire sha kabisa iyi mwaka imaze the X Nation ariko bo kano kade bagakuyeho ubakoresha iyi X Nation ayibonye muko muyibona rero X Nation indizera ari ubwo ni niba hari bamwe bakoresha iryo zina nyine urumva riri gutrendinga biri kubabaza no muhanzi wibakiye iryo zina urumva nyine na n'ubu ngubu urumva igihe amaze ari mu ishyamba bamwe abantu mu bintu nago byoroshye mu ishyamba icyumweru cyose n'iminsi rega ingahe uri gushaka kugarura izina ryawe aha abantu mufite iryo zina simbizi sinzi tu ikomeze nuko ubasha kumenya bari bo nabashe kumenya bari bo cyangwa ngomba no kubavuga kuko nta n'ikintu yankoraho mwanura uwa mudaje wari wese hari na hari hose je mwise umudage mwise inka yu mwise varsity mwise manweri mwise umva amazina yose ngenda ya mwise kumva shume uwa mbere reka mukubwire bari abapeti bita banyaxo banyaxo bari abapeti za comedian za bataraje muri kiriya kinyamakuru sinyizi kiriya bya comedy byabo muzarewe muri abura abu comedy bwatangiye bwa mbere naje nsanga ari bwo burimo kurya hit njewe bwa mbere nyigira mu gihugu umuntu yarambwiye ati hari ubuntu umuntu nyine waruzi amateka yanjye na niyo crew n'iryo zina yewe yarabisabimbira arambwiye se waruzi n'ikindi anti ubu tuvugana abapeti bari kubakira ku izina ryawe ati kagira inkuru ati njewe nabonye hari umupeti wa prodinze video akantu kagakomedi ashyiraho rya zina ryawe warari muhaye iriye zina X Nation ati ye tikanyereke ndahita njya mu kigo gishinzwe abasani abahanzi mu Rwanda mite nanga icyo kirego akiyinyereka mba mbonye logo yabo kari akaboro gatangira kariho X Nation kandikishwe n'ubuntu bw'umutuku ahandi harimo ubururu ndavuga ati noneho umva noneho mbonye kirego ndahita njyana abantu mu rukiko ariko naje kuba mbihagaritse ndavuga reka meze abo ni aba mbere Nyaxo aho uri hose wadagewe wowe tugihura umenye ngo ninge nawe hazacu wambaye kubera ko ntago nzarwana nawe peti yangu ntago nzarwana nawe ngiye ngomba kwicarana nawe nkubaze impamvu wubakira kuzina by'abandi wagakwiye kwicara wiceye ku ntebe y'ishuri ndakuzeho urakana gato kado ndakuzi icyo ugomba kumenya ko wowe nabo mukorana mwese ninge namwe abo ni aba mbere ubwo hahise haza n'uwo bita Roki uriya Roki kirabiranye uri usobanura iriya niga nayo nyoberwa impamvu yo ishobora kuba n'umuntu ndamuzi n'umuntu w'umupapa pe ntago navuga ngo n'umusaza umusaza rwose pisapu ariko nawe mufite kuri roho mufite kuri roho tagira ngo ndahesheje nawe wararikoresheje ugiye kuri liste nawe abo ngabo nibo mbashije kuba nago nari nibagiye kandi kadage we nari nibagiye kandi kadage ubwo bita
nkunda no kwibagirwa izina ryako bakita makanika. Urakazi ka makanika sinzi niba ukazi. Nako gashobore kuba karagize uruhare mu kutwara izina ryanjye kuko banyogso mva nago bayi barize bro. Ntago bayi barize sinakubeshye. Ntago bayi barize ntago we yararize ahubwo we yabaye umuranga w'izina. Nicyo kintu nabivugaho. None abandi bapeti rero barimo baraza bibaraguza ngo ni ba Cyangwe ngo sinzi ngo bararenze mani nekareka nago murenze mwebwe nago murenze se ba papa Cyangwe nago bemera nago ubona barenze bari yase bari hano ubwana nabwo burabize uzabaze amateka yanjye mani ngiye reka umva se nkubwire uramutse menya amateka yanjye kuva imuzi nibwo wahitumenye uwondewe bayibi impamvu nise bayibo nyuma nkaza kwita Genesis nibwo wamenya ngo nduyu wowe nimba ushaka sibiyamina ku mirongo uzanumiriza umwe ngiye mu gukomere tutagendeye kuri hita afite tutagendeye ku buryo ngameze mana ngiye mba nabyoroheje ntago njye mba ngiye ntago njye mbigira ibintu birenze none se uvuga iki kuba kuba wenda nka kuri zino slenge zabo bagenda bazana wenda kuri tuno tuntu twabo babazana we ntago tukoresha ntago gikoresha muramara amagambo yabo se nk'umuntu no muri generation yiye ure umva ntabyo ntabyo kuvuga ndekareka eh bigati yahiye ko na ekareka ubwo ngubwo nubwo umva se ubwo ngubwo se nabwita ngiki sinzo ubwo busirengere karekareka nago nabo niyo wa kereka wenda bankize imbunda bakavuga ati vuga isleng nibwo wenda nayo ariko nabwo ni namu burakindi mana nge ntago ndi nka bari abapeti pa Cyangwe ko namubonye yambaye umupira wanditseho ngo umwana w'umubakire none se ubwo urumva umwana w'umubakire atari papa ana w'umubakire wahehese umwana w'umubakire wahehe iriya nkayo ndayize ndamuzi sample sa bro ndamuzi jana ku ijana nese si muzi dukorana aza kurangura ubuntu bw'ubwango yari abwasenyese akagenda akabona mu icyo gihumbi imana nge ndamuzi uriya mupeti ndamuzi nimba atanze ahanari azatange avuga ati uwo muniga ntabwo muzi ahanari hose nimba nashaka bata azaze dukore njewe nimba mubishaka muzamutumize nanjye mu mamagare njewe nzaba mari ndahabaye kose ubundi tutagiye nkinakure wenda ho gatoya nk'umuntu w'umusani ubundi wa mugani tunyuriremo gato wenda uduhe kuri ku mirongo ho mike aho ngaho ubundi babashe no gusobanukirwa the Genesis turi kumwanga aho wari ngomba kubikora n'ubundi kuko nicyo nahamagariwe mana imana nicyo yanzaniye ku isi ngomba no kugira icyo ngomba gusohoza kubyo yanumye ndi umuraperi ariko n'ubundi mpora ndi steady reka mbanze mbasagongezaho gakeya simba kubitiriye ngomara kuri kongo umwanzi wawe wa mbere ari wa wundi mugendana ari wa wundi muhigana ari wa wundi musangira byose mubikora nango kumba ni kirura kihishe munama genda ubane nihene nizo ziganga zihernye gende kandi umukene sanga bafite iko fifesi yawe n'ubusa nizo fasi n'ubusa ugenda wambaye ubusa ukereka abadanjeri bose baragusanutse hiti yawe yavuyeho ohoha wishwe n'imbeho nge nacyo mfana n'inkayu kwanziganga mwifuse gutanga swingi ntari bibakurya kisi kumanywa ngo nukuguhu ujyaga deseri n'agakagisi n'iyo wagira gute niwahiganwa nanjye niwakopeta nanjye kandi sindeshya nawe washatse kwatsa umuriro uzi ko n'ikizimyamwoto ngo genduka ng'amadage urabizi sindeka dage teranya ubwo buvasi bwose uko bwakabaye bici n'igafako rwose naho wamenera izo vasi zawe nizabigakura pa kandi nawe uri anda nongeyeho dogi ikibura n'umurizo ibindi byose urabyujuje tega amatwi wumve vasi z'umusaza ubona humera ariko naho wamenera kwiki nisha kwawe kuzafuta nabyaye mugore wazotse nguhaye kwa juri inyuma hehe no kuvugana amaraso yanjye ni hamuzati wawe tuza karive gigi uyu ni the Genesis inareba tinya man nge ndashaka muzamamagarire kamwe muri kare ya ewa ari mirongo ya the Genesis batse kuzanira sky 2 cyangwa papa Cyangwe uzabanzanira ari kubona abantu bareke nabo muri comedie nge nabo uri umukomedie bro ndi umuraperi ndashaka unzanira umwe muri abo ariko abazana ari babiri ngabajya mu muri okay kugira ngo tukomeze bundi uririmba mu style yihe wowe na ni
Nje ni old disco. Ni old disco. Old disco. Old disco maze kugira indirimbo zingahe wenda kugira ngo twihute tujyana kugira ngo ku busozo w'ikiganiro twagiye. Indirimbo zo ni nyinshi cyane hari nizo mbonara nibagiwe. Nkizo zingenzi zumaze gushyira hanze wenda ziba nko kuri YouTube uratubwira na cyane ko nitwa cyangwa se uburyo cyushyira nibihangano byawe hanze. Ibihangano byanje ibihangano byanje ntago ndayirutangira kuba nago ndafungura YouTube channel yanjye official. Ariko mu minsi itarenze nk'itatu ine ndabanyishyize hanze of course. Ubwo indirimbo mu magingo aya ngaya ahantu ziba ziri no mu director wanjye Isa From niho ibihangano byanjye babibaza igihangano bakita intare batinya akabindi kamarira n'iyindi bita ntumbeshye ziri video official YouTube channel Isa From ugende ukore like subscribe akir the genesis ni bya ni bisanzwe umuntu agiye kuri YouTube yabonaho indirimbo byuza nkesha tuzawe ziri video official ya update kabisa ziba ziraho ngaho bisubira mayo mazina yazo ni intare batinya akabindi kamarira na numbeshye ubundi ugende unkorera umuti subscribe share na like ibyo biratuma neveriwa ku kintu ku ntego cyangwa ku kintu nshaka kuba nabacyo. The Genesis mbere yuko dusoza twebwe ngira ngo ubu ngubu tugiye guhita twigendera ariko ndi kwibaza ese na wa muntu ari turangiye hano ubu yanigendeye nta wundi muntu usigara aha muri iri shyamba ugiye gusigara aha ngaha uracyashakisha ya nzoka yawe y'umukara urugiye nawe guhita umanukana natwe dutahe cyangwa se bimeze bite ndako ndi undibaza ubu wakwigendeye none se ubu bari abasaza niyo nzoka y'umukara koko urabona ari yizabavana mu gakino kongera ugasubirana izina ryawe. Eh kuko uburya umupfumo abari data wa kabiri se mubizi niyo umuntu amugarnye abari umupapa wacu wa kabiri imana yacu niyo yonyine umuremyi wa byose ariko imana kuko itinda kudusubiza rwose aravuze ati reka mite nkomeza kuri uriya mugabo umugabo rero yahise numa inzoka y'umukara siriri nta kandi karange karimo umukara umva why black kugira ngo nawe ubashe kugafata mu gihugu kugira ngo buri abopeti nyine banze mu kubite down mu bwatsi busubireyo bwavuye fili yo ngiyo kure cyane mu kabande. Yes yes niko bavuga rero ngo buri gahugu n'umuco wako koko niko bajya babivuga buri gahugu n'umuco wako kandi nanone buri muntu n'imyemerereye ewana ubu rero ni Akid the Genesis ni muri iri shyamba twa Musanze ni ishyamba rinini riri ku musozi wa mo Kigali ahantu abantu bajya baza baje gusenga rimwe na rimwe ahantu hari ibyatsi abantu baganga ba gakondo bashobora kuza gukuramo imiti. Yes na ahantu rero ni hagace bita mu Kove ahantu uba witegeye umujyi wa Kigali cyane iyo uhari aho hantu nk'uko muri kubibona hasi na ahantu bita mu Kove muri karitsiye yitwa Birama aho ni mu murenge wa Kimisagara. Yes ndagira ngo mbabwire rero ubwo uyu mutipe tugiye kongera kutumusige ahangaha nk'uko twahamusanze ubwo ngubwo nimba ariko yabishatse tubwiye ko atagomba kuhava umugambi ubwo ni ukuvuga ngo igihe muzumva ba papa cyangwa ba rokikira biranya bazimye ubwo muzamenye ko ari bwo musore ngo yavuye muri iryo shyamba yabashije kuvumbura ya nzoka y'umukara zaba yayibonye nabagamwe namwe muri gushakirwa inzoka y'umukara nahanye ubwo ngubwo nyine namwe ubwo ngubwo ndabarabuye ndabarabuye naha babereye. Yes ubwo akiri wasigira ikintu tubwira abantu b'abanyarwanda muri rusange n'abandi bose baba bakurikiranye ya abanyarwanda rero abanyarwandakazi ikintu cya mbere ngomba kubasaba muteze imbere impano zacu nubwo mutubona gutya amagambo dukoresha cyangwa imvugo dukoresha ntago ariko tubayeho mu buzima busanzwe busanzwe turi abana beza turitonda dukora akazi nk'uko bisanzwe ariko by'umwihariko nyine ikintu kimbeshe ijangaha.